Jude Poet. Agahinda. Mbega hinda umpinda umpindanya, kuki uhindura umutima umpindura igishushungwe mu butumba ntumbi, umpindura intumbi kandi ntari intumva? Mbega hinda karuhinda, kuki uhinda umpinda umpindura impabe mpenga, umubike mbi mpunge muri uburyo nigunge? Gahinda udahindirwa, ko ntawe ukwagaza ngo akureshye, akurembuze, agutuze ubone ubutura inyituro yawe imuture, kuki utambamira utagushaka? Gahinda ko ingororano yawe itaneza ngo uwo munezero uhabwe ubuturo, wenda ngo ube umushyitsi nta gishyika, ibyishimo bisabe nta mushyitsi, kuki ubangamira ituze? Utuye atuje atuwe n'ituze, umugwa gituma utamuteguje, ukamuturumuramo ikimutuye, ukamutura butura umutimbura, ukamurambika umutatamura. Gahinda ungenza ngo ungenge bugegere, uwo mugero unyenze nyenge nyombere mbebere mbere nabereye mberewe, kuki ungerageza nsenga? Ubonye ngo mvuke umbuze uburyo, umunezero unsabye, unyambure abanshagaye, uncurike nkabakabe, unsake bujura nta jujura, ngo ariko unyigabure. Aka gahinda gahigira umugabo kakamusokota, kagahinguranya, kakamuzonga, kakamuhina, kakamuzenguruka, kakamuzingazinga, akazubara, akazindara amagambo, akamwigabura, akavuga amangambure nta n'umusaya asomye. Aka gahinda kigabiza umugore wakoye, kakamuburabuza, kakamubuza uburyo, na bwa bushongore bwe n'ubukaka muzi, uburanga bukaba sakwe findafindura, kakamwangaza na ya magambo yaba akabiyanga ubusanzwe atabura uburyo. Aka gahinda gahindanya abato, kakabatoteza, kakabatorongeza, ntacyo baganya, ibigega byegetse uwo rugeretse kamwegetse, akabebera akaba rubeba, karagira imbwa inyana zikina amatavu. Gahinda wazonga, wazengereza, wazungereza rubanda urabahubika, ntawe ugushima ushishimura uwo ushaka, uwo ushimye umugira imbata. Nawe se ndaseka utireka da, ukandembuza ubwo naga n'ibyiza utashwi da, ukanshwiragiza ubwo navuga neza uti ziba, ukanzibiranya uncubya, ubundi nta munoza ukunda iki? Ese nta nubwo utembera ngo utange agahenge wenda? Nanga uburyo widumbekeza no mu birori umuvumba hafi y'umunezero, ikidobya mu mahoro ahoze uramahano. Ngo utake icyiza cye, inganzo umpa ikakaye, ituze untera nturamye, ibitekerezo bishya umpa njunjamye, amarira atemba nigunze, cyangwa inzozi ndota nguye agacu. Ugira abambara imbarirwa mbona, ni uruhuri guhurirana n'icyago, impamvu zawe zingana ibihumbi, ibihumbagiza bikaduhumba, bikaduhuguza, bikaduhumbahumba. Niba ari mukuru wawe, so nyoko wanyu cyangwa sokuruza simbizi, rupfu sinamupfushiriza yo gapfa urundi aduhemba kurembuza, amarira akaba ifunguro ryacu. Ngaho mbwira amayeri yawe, udutera ushuma twawe n'iteka, gupfa, gupfusha, kurwara, kurwaza, ubukene, inzara n'urwango, ntubura umuryango utsemba umuryango. Ntawe ureba neza, indoro yawe ikanga bose, nta jenerali, nta deje, nta bosi, nta muyede, uwo watashye uramuhabya, aho ubera kandare nturari we gusa n'abamugaragiye ubagira intebe. Gahinda gahinda hindura amayira iwacu, nubwo iteka uhagera akarenge urenga umenuka indeba, umugabane wawe si iwanjye mwene muntu wimuzonga. Mana rugira ugira uko ugenza abawe, undindiye inkundura imitima y'abakunda, uyirinde agahinda gahindanya imitima ishaka igushikamireho ishikamye. Agahinda kuzi katagira uburyo, katagira inzira, gahorana inzigo, karagatabwa ukundi ahandi, ubundi amahoro ahinde, ibyishimo bisabe, umunezero uganze imitima ishavuye, iryo tabaza rimurikira iteka.